Ishyano riraguye, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, Barundi, Barundikazi. Noneho ibintu bibereye hano Gatsibo biteye ubwoba. Reka nongere nkwifurize kugira ibihe byiza, by'umwihariko nshuti mukundwa, kuri wowe udahwema kubana natwe gatanu. Kandi uyu munsi mu by'ukuri inzoka nini cyane ibashe kuba yagaragara Gatsibo, bikaba byakomeje kugenda bitera benshi ubwoba, bikaba mu by'ukuri byakomeje kugenda byibazwaho n'abatari bake. By'umwihariko nshuti mukundwa, niba ari ubwa mbere tujya gukora kuri YouTube channel yacu, tugusaba kwiyandikisha ku muryango mugari wa NG Empire, ukande subscribe, aho ugakanda kuri iyo nzogera notification, kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubana gatanu. Kandi kuri uyu munsi mu by'ukuri munyemerere twinjire muri iyi nkuru, turebere hamwe icyabashe kuba cyaba Gatsibo. Mu by'ukuri byakomeje kugenda bitera ubwoba batari bake, polisi yahasesekaye. Mu by'ukuri kubona ikiyoka kingana gutya mu by'ukuri kigaragara mu rutoki, ndetse ahantu haba abaturage, bikaba byanateye benshi abaturage ubwoba, bakaba bakomeje kugenda bakwira imishwaro biruka, bikaba byakomeje mu by'ukuri kugenda bibatera ubwoba. Aka tuvugana abagera kuri 25 bakaba bitabye Imana mu karere ka Gatsibo, bikaba byakomeje kugenda mu by'ukuri bitera benshi ubwoba bakomeje kugenda babona iki kiyoka. Ni ikiyoka mu by'ukuri cyakomeje kugenda gitrendinga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ni inzoka mu by'ukuri yabonwe n'abatari bake, ariko nanone bakomeza kugenda birukanga cyane. Munyemere mu by'ukuri kuri uyu munsi tugaruke ku magambo Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda mu by'ukuri avuga kuri iyi nzoka, ndetse kandi aho Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda asaba abaturarwanda mu by'ukuri igihe icyo ari cyo cyose babonye ikiremwa nk'iki ngiki gidasanzwe, mu by'ukuri bagomba guhita bahamagara polisi y'u Rwanda n'abasirikare, mu by'ukuri bakaza kuba babikemura, kubera ko mu by'ukuri kubona inzoka ingana gutya mu by'ukuri navuga ko ari igitangaza kibashe kuba cyaba hano mu karere ka Gatsibo. Mu by'ukuri Nyabitekeri ibintu bihabereye si byo kuvugwa. Mu by'ukuri abantu bagera kuri 25 bose bahise bitaba Imana, bishwe n'inzoka. Uyu munsi mu by'ukuri iyi nzoka ikimara kuba yaboneka, twavuga ko mu by'ukuri ari inzoka itunguye benshi. Ni inzoka ipima metero 545, inzoka mu by'ukuri y'akataraboneka. Ese kano kagezi cyangwa se mu by'ukuri kino kiyaga kiri hano Gatsibo cyaje kuba cyagaragaramo inzoka, ndetse kandi kimara kuba cyanagaragaramo iki kiyoka, mu by'ukuri biza kuba byanagaragara ko nyine abaturage bakimara kuba babona ikinyamaswa kidasanzwe gutya, bakabona nyine n'iki kiyaga kirakamye, abarobaga amafi mu by'ukuri bahise bagira amakenga, nibwo kuza kureba iyi nzoka itangira kuba mu by'ukuri no yakirukanka, yakiduruganya, bikanatuma mu by'ukuri kuri iyi saha imaje kuba yatwara ubuzima bw'abatari bake. Nibyo rero mu by'ukuri byakomeje kugenda bitera Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi ubwoba. Mu by'ukuri nawe uri kubona ko nyine ari ibintu biteye ubwoba n'agahinda kubona inzoka ingana gutya. Mu by'ukuri navuga ko ari ishyano cyangwa se mu by'ukuri ari igitangaza kibaye. Perezida Paul Kagame kandi yakomeje kugenda mu by'ukuri abwira abaturarwanda: igihe ubonye ikiremwa nk'iki ngiki ugomba guhita uhamagara polisi y'u Rwanda cyangwa se n'abasirikare, bakaba babikurikirana kugira ngo mu by'ukuri babe barinda ubuzima bw'abaturage. Munyemere mu by'ukuri tubashe kuba twareba mu by'ukuri umuyobozi w'umudugudu wo mu hano nyine muri Murambi, mu by'ukuri yakomeje kugenda anavuga ko bakimara kubona iki kiyoka benshi muri bo batunguwe, ndetse kandi nyuma yo gutungurwa baza kuba bakiruka nyine baza gushungera. Gusa bakimara gushungera, iki kiyoka nacyo mu by'ukuri cyahise kiduruganya, kiza kuba mu by'ukuri cyakica abantu 25. Aka kanya tuvugana abandi bagera kuri 30 mu by'ukuri hari abakibonye bahita bagwa igihumure, abandi mu by'ukuri cyakomeje kugenda kirakomeretsa, haba kubakubita. Iki kiyoka mu by'ukuri kikaba kimaze kujyana abantu mu bitaro bagera kuri 55, bikaba ari mu by'ukuri umva ko nyine biteye ubwoba. Benshi bakomeje kugenda babona iyi nkuru bakomeje kugenda bagira ubwoba. Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda yibanda kuri amwe mu magambo yakomeje kugenda anasubiramo, avuga mu by'ukuri ko Abanyarwanda igihe icyo ari cyo cyose ubashe kuba wabona ikiremwa kingana gutya, uhita uhamagara ibiro bya RIB, ndetse RIB nayo ikaba yakonekita n'abasirikare cyangwa se abapolisi, bakaza kuba bakurikirana ubuzima bw'abaturarwanda mu by'ukuri, kugira ngo hakumirwe ikibazo gishobora kuba cyaterwa n'iki kinyamaswa cyaje kuba cyaboneka, cyangwa se mu by'ukuri Abanyarwanda babe baba bazima, babe bagira ubuzima buzira umuze. Perezida Paul Kagame akaba yakomeje kugenda yibanda kuri aya magambo, mu by'ukuri asaba abaturarwanda igihe icyo ari cyo cyose ubashe kuba wabona ikiremwa nk'iki ngiki, ubasha kuba wahamagara polisi ndetse n'abasirikare, bakaza mu by'ukuri bagacunga umutekano w'Abanyarwanda. Gusa bamwe mu baturage bari bari hano mu by'ukuri bakomeje kugenda batangaza ko iyi nzoka bakimara kuyibona, n'inzoka mu by'ukuri babonye nyine irabatungura. Bakimara gutungurwa baza kuba bashungera nk'ibisanzwe. Bakimara gushungera nyine, kubera ko iki kiyoka cyagaragaye aka kayaga cyangwa se iki kiyaga mu by'ukuri abaturage bo muri Gatsibo barobagamo amafi, bakimara kubona gakamye, benshi mu by'ukuri mu bari bari kuvoma n'abandi mu by'ukuri bakuragamo nyine amazi yo gukoresha mu myaka yabo, nibwo bazaga kuba mu by'ukuri babona ikiyoka kingana gutya, barashungera, benshi batangira gukwira imishwaro. Iki kiyoka mu by'ukuri kikimara kugaragara muri aka kagezi cyangwa se mu by'ukuri muri aka kayaga, cyakubise amazi arasandara, amazi mu by'ukuri abasha kuba yajya mu ngo z'abaturage. Iki kiyoka mu by'ukuri ntabwo gisanzwe, ni ikiyoka gifite metero 554, bikaba byakomeje kujya mu by'ukuri bigaragazwa nyine n'abakoze ubushakashatsi. n'ubushakashatsi, Minisiteri y'Ibinyabuzima, ubwo kandi yakomeje kuyavuga mu by'ukuri ivuga ko iki kinyabuzima kidasanzwe kandi ari cyo kwitonderwa. Ni ikinyabuzima mu by'ukuri gifite uburanga butangaje, cyakomeje kugenda mu by'ukuri gitera abaturarwanda ubwoba bari batuye hano muri Gatsibo, muri Murambi. Mu by'ukuri bakimara kukibona, nk'uko byabajijwe n'umuyobozi w'umudugudu, yavuze ko mu by'ukuri iki kiyoka kimara kubonwa abaturage baje bagisamara, baza kuba bakireba. Nibwo kandi cyafataga nyine bamwe muri aba ngaba kikaba cyabamize, abandi mu by'ukuri kikaba cyabakubise umubiri wacyo, bakaba bahise bitaba Imana. 25 bose isa tuvugana Gatsibo bakaba bitabye Imana bitewe n'iki kiyoka gitangaje cyabashe kuba cyagaragara. Gusa none mu by'ukuri hari umusaza wakomeje kugenda atanga ubuhamya, avuga ko muri za 70 mu by'ukuri wari utuye muri aka gace hegeze kuba hagaragara inzoka nini cyane. Inzoka yo kandi ngo yagaragaye mu by'ukuri yafashe n'inka iza kuba yanayirya. Gusa niko umusaza wari utuye aha ngaha yakomeje kugenda avuga ko muri za 70 mu by'ukuri hano kunda kuba hagaragara ibisimba cyangwa se mu by'ukuri ibinyabuzima bitangaje. Uyu munsi hakaba hagaragaye ikiyoka kinini cyane, ikiyoka gishamaje, ikiyoka mu by'ukuri gifite umubiri, ikiyoka mu by'ukuri cyatwaye ubuzima bw'abatari bake, abandi bakaba bakomeje kujyanwa mu bitaro kugira ngo bakurikiranwe, barebe nimba uburwayi bwabo bwabasha kuba mu by'ukuri bwanakira, kubera ko ibashe kuba byabera Gatsibo ni ishyano. Mw'Abanyarwanda mwe, mu by'ukuri ibi ngibi nanjye nabuze aho nabihera, kubera ko mu by'ukuri iyi nkuru nkimara kuyibona, nkimara kubona iki kiyoka, nahise ngira ubwoba bukomeye cyane. Ndavuga uti iyi nzoka mu by'ukuri ukimara kuba wayibona nawe ubwawe ushobora guhita wagwa n'igihumura. Ni ibintu bigaragara, dore ko kandi nyine ari ikiyoka kinini cyane, ni ikiyoka kirekire mu by'ukuri kirasama kikaba cyanacira umuriro. Aho kandi mu by'ukuri abatuye muri Murambi bakomeje kujya bavuga ko mu by'ukuri mu minsi yashize hatambutse ubuhanuzi bivuga ko nyine hazagaragara igisimba gitangaje, ndetse kandi kigatwara n'ubuzima bw'abatari bake muri aka gaturage, bikaba byanabaye. Ni amakuru yakomeje kugenda atangwa n'abatuye muri Murambi, muri Gatsibo. Mu by'ukuri ibyahabereye byateye benshi ubwoba. Iki kiyoka kandi nyine cyaje kita kigaragara, ariko kikimara kugaragara kikizamuka, mu by'ukuri bivuga ko kiri hasi mu mazi mu Kivu, ndetse kandi kimara kuba cyazamuka nyine amazi yahise yisanga mu baturage. Uyu munsi mu by'ukuri abaturage bakaba batewe n'umuvu, ndetse kandi nibwo nyine bamwe muri bapfuye bakomeje kugenda banaruhama, banasoma amazi, ariko mu by'ukuri bitewe n'iyi nzoka yabashe kuba yanagaragara. Ariko mu by'ukuri ikimara kuba yagaragara, hakimara gutezwa akaturuvayi, hahise hamagarwa military force mu by'ukuri, mu bapolisi ndetse no mu basirikare, basha kuba bafata iki gisimba bagikubita amasasu agera kuri atanu. Ngo kandi bakimara kugikubita amasasu akajya yidunda, byabateye ubwoba, nabo mu by'ukuri ubwabo baratitira. Ariko kuri uyu munsi mu by'ukuri abasirikare baje nyine, nibwo baza kuba bafata iyi nzoka, mu by'ukuri bahita bayirasa, iza kuba yanagwa agacubo, iza kuba mu by'ukuri yatangira nyine gucika intege. Reka nkomeze kugenda nkukurikiranira amakuru hafi kugira ngo mu by'ukuri nkomeze kugenda nyakugezaho uko akomeza kugenda atugeraho gatanu ku kandi. Reka ngushimire, ciao ciao.